Akarere ka Nyanza ni kamwe mu turere 8 tugize intara y'Amajyepfo y'u Rwanda. Aka karere kakaba gakungahaye cyane ku bukerarugendo bw'umuco ndangamateka by'u Rwanda, akaba ariyo mpamvu buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa Kanama buri mwaka hizizwa ibirori by'umuganura. Umuganura akaba ari umunsi udasanzwe mu mateka y'Abanyarwanda kuko wibutsa Abanyarwanda yuko bahuje igihugu, umuco, indangagaciro, kandi byose bigakorwa hishimirwa ibyagezweho muri uwo mwaka. Abaturage basaga 100 bakaba bahuriye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana ahazwi nko mu Gakenyeri, maze bizihiza ibirori by'umuganura. Murabona ko bafite imbaraga baracyari batoya. Abaturage kandi bagaragaje bimwe mu bigize umuco nyarwanda, harimo imbyino gakondo ndetse n'imikino njyarugamba. Umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yahaye ikaze abitabiriye ibirori by'umuganura maze abagenera ubutumwa. Zitandukanye z'ibyiciro bitandukanye ku rwego rw'akarere ndetse no ku rwego rwa Busasamana twifatanije kuri uyu munsi. Bafatanyabikorwa bacu b'akarere n'umurenge, namwe twifatanije uyu munsi. Bayobozi bahagarariye ibyiciro bitandukanye ku rwego rw'umurenge, bayobozi b'amakoperative, bayobozi b'abajyanama b'ubuzima ndetse n'abandi twifatanije uyu munsi. Munyemerere mbanze mbasuhuze mwese kandi mbifurize umunsi mwiza w'umuganura. Tuvuze umuganura kandi bisobanuye ko ibyo twagezeho tuba tuganura mu nkingi zose twavuze haruguru. Aha rero natwe tukaba twishimira byinshi twagezeho uyu munsi, birimo nko kwishimira kuba amashuri n'amavuriro byaravuguruwe, ibindi bikubakwa bikiyongera. Turishimira ibigo by'imari bikomeje guteza intambwe abaturage. Turishimira imihanda ikoze neza yoroshya ubukerarugendo ndetse n'imikorere n'imikoranire no kugeza umusaruro ku masoko. Turishimira inganda, turishimira amazi yegerejwe abaturage ku kigero gishimishije. Turishimira amashanyarazi nayo twavuga ko akomeje kwegerezwa abaturage. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, kandi turishimira umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi ndetse n'ubukerarugendo bushingiye ku mateka ndetse n'ibindi. Ibi byose bikaba bikomeje kuba umusemburo w'iterambere ry'akarere kacu no gukomeza kwerekana ko u Rwanda rugikomeye ku muco warwo, dore ko n'umuco ariwo soko y'ubumwe bw'Abanyarwanda, baba bakuru n'abato. By'umwihariko akarere ka Nyanza tugaharanira gukomeza kuba ku isonga mu ndangagaciro z'umuco nyarwanda, duharanira kwigira kw'abagatuye. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, banyacyubahiro mwese muri hano, nk'uko insanganyamatsiko y'uyu mwaka ibivuga igira iti umuganura isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira, akarere ka Nyanza muri izi nkingi zose karakataje tuganisha ku kwigira kw'abagatuye nk'uko nabivuze haruguru, kandi dore ko mu nkingi zose twageze kuri byinshi.
by'umwihariko turishimira umusaruro twagezeho tutarondora, ariko aha twagaruka cyane ku musaruro w'ubuhinzi, aho twejeje cyane umusaruro w'imyumbati tugera kuri toni ziri hafi 1,100. Twejeje kandi ibigori nabyo bisaga toni 11,000. Hari ibishyimbo naho twageze ku musaruro ushimishije, hari umuceri ndetse na kawa itunganije neza. Muri uyu mwaka kandi habonetse umusaruro ushimishije mu bindi bihingwa nk'amasaka, soya, amashaza, urutoki ndetse n'ibindi. Twakwishimira cyane ko umukamo nawo wazamutse ku rwego rw'akarere kurusha indi myaka y'imbere, aho twabashije kugera kuri toni zigera muri 9,000 zisaga n'ibihumbi 200 umwaka dushoje. Yewe Nyakubahwa Mushyitsi Mukuru, ndagira ngo nongere mbashimire nsoza byimazeyo ko mwaje kwifatanya natwe muri ibi birori by'umuganura, kandi mbashimira rwose, mbifuriza mbasaba ko mwakomeza kwifatanya natwe no mu birori dufite uyu munsi. Ni umunsi navuga ukomeye, ni umunsi twita uw'igikundiro i Nyanza, aho dufite ibirori nyuma y'umuganura. Turaza kwakira Gikundiro ku ivuko kuri stade ya Nyanza, aho bari butugaragarize imigambi, ibyo bagezeho, abakinnyi bazakinisha ndetse n'ibyo bateganya mu mwaka utaha. Aho tuvuga ubu, amakuru mfite nuko ikipe iri hafi kwinjira i Nyanza. Mu kanya nidusoza ibirori turajya kuyakirira ku rwinjiriro rw'akarere. Nyakubahwa Mushyitsi Mukuru, nyuma ya Gikundiro ku ivuko turakurikizaho igitaramo ngarukamwaka dusanzwe tugira cyitwa i Nyanza Twataramye, aho dutarama tukishimira cyane ibyo twagezeho. Mboneraho kongera kubasaba Nyakubahwa, niba muba mugihari, kugira ngo natwe muze gufatanya natwe. Munyemerere rero soze nongera kubifuriza umuganura mwiza, nongera kubifuriza ikaze, mugubwe neza mu birori byacu.